Ni hano twari turi. Bano imodoka yabapfumukiye muri hangana gato, gasubiyemo inyuma gato. Umusore ari hano, arabanza agira gutya, afotora cya cyapa kiriho hahandi aderese, arabwira ati: "Nabonye ya ngurube ahantu iri y'umutuku." Umusore yurira moto ye, atarurira moto ngo ajye gutabara mama we. Ba bandi ko bibyo ku biro by'ubushinjacyaha, dore ngo barafata umusore wacu bagakubita, kandi yari agiye gutabara. Nawe ujya undebera, ibi ni ibiki? 싫어! 빨리 싫어! Yeah. 뭔 일이시고 초능력자가? Umusore baramupakiye, yari agiye gutabara abantu ngo yangura umunyabyaha uri gukora ibintu leta itakwemereye. Ibaze ariko we, babaye leta yabaye iguhagaritse gute uri mu kazi? Ibaze, umusore bamubujije gutabara. Sinzi, kumbe hafi aho hari undi uhari, ni wa mukobwa wacu bamwita Superintendent Koko. Superintendent Koko ari hakuno, bari kura ko batabarura mwana w'umukobwa. Uyu munsi ni umunsi wo kwica, dusize ikigabo gikuye y'inyundo. Sinzi ko bahagerera mu gihe ikigabo kitarakora umuti, kitaracanga irangi. Umukobwa yageze hakuno, ariko buno si hano. 부터 입구까지. Iyi kamera iba ifata abantu bose baturutse ku irembo rya hariya, turore. 누가 들어오고 나가는지 빠짐없이 확인할 수 있어. Umuntu wese winjiyemo hano kamera iramufata. Umukobwa 높은 담장 관문. Aya marembo ameze nk'aho arinze ikintu gihambaye, ni amarembo magari, nako ni uruzitiro rugari. Hey! Yinjiramo indani. Kurikira filime witonze. Nakubwiye ngo wamerukaga mu Nyakoreya, rero jya utinya Inyakoreya nafashemo. Ngiye kujya nzibazana, ariko mbazanire ya Nyakoreya izasigara mu mutwe wanyu nk'isereri, mukajya muvuga ati: "Ariko habayeho umusobanuzi umwe koko." Abandi si tuzi gahunda yabo, ariko habayeho ikintu cy'icyamamare cyitwaga Kimomo, yari umusobanuzi w'Imana, akora agasobanuye k'Imana, ubundi akimanukira. Kubera iki nta muntu n'umwe uri hano? Umukobwa ari kubyibaza. 나조친데 인부 한 명이 보이지 않아. Nkurikije ukuntu iyi farm ingana ari nini, yakagombye kuba ifite abakozi byibura bahakora ku manywa. 보이잖아. Ese abakozi baba bari imbere? Hi? Farm irimo inka, izi nka zirigaburira se? Abona hakurya ikintu cy'ikizu, cyangwa iyi ni ifarm imeze nk'aho ari uguhisha ibikorerwamo inyuma, ariyo mpamvu ifarm iri hano. Hey! Uyu ni afande y'umukobwa, afite ubwenge, ari n'amagezi. Hey! Akomeza mu karisiye kwikatisa katisa, arebe nimba nta mugizi wa nabi uri hano. Katorori, ibi ni ibiki? Kingura hano, harimo ikimodoka cya make, harimo imodoka. Yo, acha tuangalie, ndatwika. Yo, yeah. Ari hano yumva urusaku, mama we! Akiri hano yumvisha umukobwa usakuza. Bimeze bite rero? Hey! Hari icyo yumvishe hano. Ibi ni ibiki? Kugira gutya, ariko nta kintu ndi kumva hano. Nta kintu ndi kumva hano. Kugira gutya, umukobwa wacu nya hey! Umukobwa yinjirayo, yinjirayo bucece mu gace. Umukobwa yinjiramo imbere. Hey! Nakubwiye ngo filime igiye kujya yaryoha. Umukobwa imbere ye nta kintu mubonye we, nta kintu mubonye. Wibuka hano harimo icyicanyi bita Fuwadi, Fuwadi cy'ikigome. Hasi hey. Yeah. Mukobwa ageze hano areba ibintu biramucanga. Ako kanya dore ikigabo ngo kirava yarakirasa cya Fuwadi. Yeah. Katorori. Hey! Katorori. Yeah! Niko. Hi? 이대로는 안 돼. Ngomba kugira ubwenge hano kuko ikigabo hano kiramurusha. Icyo yakoze nicyo afite twa dupistori batwitwa twa revolver. Arabanza agira gutya, akuramo isasu, ashyiraho umwenge ku buryo narasa ashyiramo umwenge urimo ubusa. Arasa isasu rimwe, arasha irya kabiri, isasu ngo ashizemo. Ni ukubeshya ikigabo k'amasasu amushiranye. Arasha isasu rya mbere, rya kabiri, muri chamber asigamo ubusa. Ahita yongera akaraga revolver yo ajya urundi ruhande rw'amasasu. Ubwo ikigabo kigize ngo amasasu aramushiranye, umukobwa aravuze ati: "Hano ntagize ubwenge, nimutagira ubwenge n'Imana izabata." 움직이지 마. Nuva uri Fuwadi. Ikigabo kiranasa nabi fuwa. Umukobwa arakirasa sasu ryihuse cyane kuri Fuwadi. Hey! Kizana akamenyero. Kirashe, dore isura, arakirashe. Kivayo kigiye kumutera we. Niko umusore wacu yahageze. Yahagereye kandi igihe. 우리 얘기 좀 할까? Hari n'ibituvuganyemo se tukayavuga. Amefika bamwita nde? Icyamamare cyahageze mama we. Katururi ni episode ikurikiye, ikaba gusubiza inyuma iminota 32 ishize. Twaherutse bamutwaye cya gihe. Ubwo ibiro by'ubushinjacyaha byamutwaraga byagenze bite? Twiruka bamutwaye. Kurikira filime witonze. Bamutwaye tangira kubiyegamishaho. Ubwo tayari abari gushaka kubakuramo amakuru, apfa kuba agukoze ubwo amakuru aba yatwaye, abagusomye mu mutwe, abasoma mu mutwe. 됐네. Uyu niwe wagutanze, ceceka. 그쪽 내사과에 투사한 게 이쪽이라고. Uyu niwe wagutanze kuri ba bandi baza gukora iperereza ku bakozi ba leta bakora nabi. Uravuga ibiki? 꼬치 먹었다고 꼬지 Uyu niwe wagutanze ku bayobozi bawe ko wariye ruswa, uyu mukorana. 막아달라고 돈 늘렸잖아. 꼴랑 3천에 Bamuhaye 30,000 by'idolari, agambanira mwebwe mwese, avuga ko murya amaruswa. 봤는데 Cya gihe ubwo yabakozagaho umutwe. 식구를 토스치는 거. None se weho kuki ugambanira abofisiye bato? 안될까요? Ntabwo ari njye, arabeshya. 컷이라고 질질 흘리고 다니는 거 알아? Wari uzi ko efande wanyu cyangwa se umushinjacyaha mukuru atereta abakobwa banyu? 이랑은 Ni gute watereta 전무가 umusheri w'umwana mutonya nguyu nguyu ugutwaye, uri afande we, uri umuyobozi we, ukajya gutereta sheri, watangira kubateranya? 나 역시 명품 백안 Sheri wawe ubundi yakweretse isakoshi nziza ihenze, dore wari wamuhayemo impano, ni uyu muyobozi wawe. Amaso ku muhanda, umwana utwaye imodoka arabara bose: "Uneretera sheri, uneretera sheri!" Bajya kumukubita amashanyarazi, barayarwanira. Bari kutwereka ukuntu yavuye muri ba bantu b'ubushinjacyaha, akagaruka muri uriya mwobo aho wa mugizi wa nabi Fuwadi yafungiye abantu. Amashanyarazi, amashanyarazi, kureba imbere. Katururi, katururi, imodoka yaparitse nabi. Hey! Yaparitse nabi. Nibwo rero yahise azakura ino. Ni niko nuko yaje, nuko yajemo. 절대 사살하지 마. Ntutinyuke kumwica. 최대한 집중해서 기억해. Umwicanyi ngomba kumukora mu mutwe, nkamusoma mu mutwe n'umwice. Arashaka gusoma uyu mwicanyi mu mutwe, amenye n'abantu bose yishe n'ibindi byose yabayishe. Umusore ntabwo ashaka ko bica uyu mugabo, arashaka kumusoma mu mutwe. Ikigabo cyaramukubise, ni igisore we niko bakimwishe. Kirangije kivu ni igisore. Yeah. Katorori. Kigabo giye kugira kiramufata. Kura y'inyundo ku mukobwa wacu kitaramutera. Hari uwakijombye. Umusore wacu arashaka kugikora akagikuramo amakuru. Yapfuye. Meze neza, meze neza. Ikigabo cyita kibayoba, urabizi. Tugikurikire, hagurutse umukobwa, tugikurikire. Ndashaka kugifata ari kizima nkagikuramo amakuru. Bakurikira ikigabo aho cyanyuze, kurikira amaraso, kurikira amaraso. Gera nabona ahantu amaraso ari, yanyuze hano tu. Bakurikiye. Hey! Kujya hano batangira kumva bya byegeranye. Ahabwa umugisha ubuzima bw'iteka, ubuzima bw'iteka, niyo magambo bari kumva hakuno. Ino kingura hano, basanga ikigabo cyamaze guhindura imyenda, kivugira iby'ubuzima bw'iteka, ubuzima bw'iteka. Gakondo yacu si ku isi, gakondo yacu si hano. Jya ku mavi, gakondo yacu si ku isi, ni mu ijuru. Uwo ni Fuwadi. Fuwadi nicyo cyicanyi twabonye cyafataga abantu hano. Ikigabo kimaze kuvuga ibyo kivuga, kirakanura, gikanura nabi. Yeah! Kimanuka gutyo uko yamanutse, uko yamanutse umugabo ni uko yamanutse. Bimeze bite rero? Sikeye baje birukanka. Ikigabo dore ahantu kimanutse ni mu mwobo, kiriyahuyeho kugira ngo bagifate gitanga amakuru. Umusore atagisomye mu mutwe byibura. Bumvishe ijwi ry'usakuza. Katorori, bumvishe ijwi ry'usakuza hakuno, baza kureba ninde uri gusakuza, bimeze bite. Kugera no kuri kamera, sinzi, babonye umukobwa uri gusakuza kuri kamera. Nakubwiye ngo uyu mwicanyi bafite uburwayi, we yica abantu yinezeza, pana byandi ngo uyu yishe bamuhaye miliyoni zinga, oya. We nyine yica ari ibintu ashaka gukora, ari ibintu bimurimo, uburwayi. Uzasenge ntuzahure na serial killer. Huye n'uyu ararira, ararira. Ese kuriya ni ukurira cyangwa ni ugukungura? Ehe, babyeyi mwe muba muzi ibintu byinshi, mujye mu nanjye ndi umubyeyi, ariko wenda uyu mukobwa ari kurira cyangwa ari gukungura? Si umusore yarebye, bari kubona umukobwa umwe, kandi abakobwa bashimuswe ni babiri. Natafuta mwingine kabisa. Ariko igiswahili noneho njye narababwiye ngo umwaka utanze abansobanura mu bihugu by'abaturanyi, nisobanurira filime mu giswahili nimanukira. Hey, ngo iki ngenzi imanukira none igihe nababwiriye ko mba muri mobile money. Umusore kugera hano yageze yanasanga umwe mu bakobwa yishwe, wa mukobwa wa mukecuru yishwe, wa wundi wari wanacitse, wa mwana bamwishe. 아, 뭐이 복잡해. Dore bya bigoryi nabyo by'ibishinjacyaha, wa muginga rengo tujye kumufunga. Ibaze, dore cya kigoryi ni mu gifunge. Umusore ababaye kuba atabashe gutabara uyu mwana. Umwana mama we yaje aramupfukamira, mukecuru amubwira ati: "Saidia mtoto wangu kabisa." Hey. Yararebye arababara. Katorori. Yeah. Nabo bararebye ariko babona ko umusore yarabangutse arebe ko yatabara, ariko yatinzeho. Wibuke ibigoryi biri mu byamukerereje, byibura babona ari no gutabara. Byamukereje iminota 32 yose, yasanze umwana yapfuye. Ubundi ntajya aruhuka ataratabara abantu bakeneye ubutabazi bwe. Tuvuye hariya tugaruke hakuno muri morgue, naho imirambo bayijyana muri morgue. Wa mwana w'umukobwa niho bamuzanye. Barakwereka fande Bob yaje kureba arebe byifashe bite. Katurore. Yeah. Harya kiriya bamaze kwica cya cyicanyi kiyahuye si cyo cya Nasiri? Hey, niko baje hano. Fande yavuyeyo, Bob biramucanze nawe. Bob yaje hano biramucanga. 만나게 해줘요, 우리 딸. Mureke ndebe umukobwa wanjye. Umukecuru umenya ko umukobwa we akiri muzima. 때도 있고 지금은 좀 Umukecuru dutegereje ko bamupima bakamenya icyamwishe. 알겠어요. Igihe umukobwa wanjye yantegerereje ni kinini. 기다리게 하면 안 Sinshaka akomeza kuntegereza birenze. Mukecuru yahamutse. None se madawo ni Fuwadi? Ntabwo wakabaye mureba nonaha. 빨리 줘야지. Ndashaka kubwira umwana wanjye ko ndi hano agatuza byibura, kumva umwana we yapfuye. Umwana wanjye ibaza umukecuru wicaye kuri morgue avuga ngo arashaka guhumuriza umwana we. Barakwereka wa munyamakuru Kajete yaraje na mugenzi we Sabi, baje gushaka views nawe urebe. 말씀드리겠습니다. Tukubwize ukuri mukecuru. 지금 예림이 모습이 많이 안 좋습니다. Umukobwa wawe ameze nabi cyane nonaha. 기억하시는 게 Ntabwo wakwibuka ukuntu yasaga mbere. 내가 아니라 누가 눈 감겨줘. Ndashaka kubona umwana wanjye, mvire mu nzira. Ndashaka kubona umwana wanjye. Abapolisi baramubujije. Hari igihe abona umwana we ari muri condition mbi nk'uku nguku akaba yahungabana birenzeho. Umukecuru byaramurenze kubita Sabe. Sabe, nawe jya ugira impuhwe, ariko nta nubwo wagira impuhwe n'izi views urazishaka z'umukecuru uri kure. Baramubujije. Mbega murungi Do. Ko byagenze hakunino. 한만평은 30대 남 Uwakekwaga, amakuru tumaze kubona atari ivumbi, ko bamwitaga Mahoro na Siri, batangiye kumumanuka ya handi bamusanze yari yaracukuye mu nzu ye hasi. 추정되고 있는 Ati ni indake yari yacukuye na cya gihe Abayapani bari barakoronije inaha. 함께 이 지하실 Katorori. Ubwo nibwo bwihisho Mahoro na Siri yari yarihishemo, yashimutagamo abana b'abakobwa akabajyanamo. 상황 Na Siri nuko batangiye kumumanuka, nawe unyumvire. 현재까지 피살자는 최소 4명으로 확인되고 있습니다. 유일하게 구조된 여학생은 Amakuru tumaze kumenya ni uko abana bane aribo bari barashimuswe bamaze kwica, mu gihe babiri bari kwa muganga muri kano kanya. 한편 Katorori. 경찰과 국가 Nako babiri bagiye kwa muganga, umwe n'umwe uri muri koma, 혹시라도 드러난 것 외에 undi n'uwo bajyanyeyo nona. 있었는지에 대한 정밀 Umusore bamuzanye ababaye, ubushinjacyaha buramucyuye. 조사는 원래 Nawe ndebere yaje ababaye. 정이 있는 것은 아니라고 Yaje ababaye. Tugaruke ku mukobwa wacu ari hakuno, yahise aza imbere y'inama y'abanyamakuru. Inama y'abanyamakuru yatumije inama y'abanyamakuru, ha, press conference. Aza imbere y'abanyamakuru wa mukobwa wacu superintendent koko. 가능성에 대한 혐의점 Twasuzumye ibimenyetso turebe ko nta mufatanyacyaha wari uhari bafatanyaga n'uriya Nasiri. Abwira abanyamakuru. 나오지 않았습니다. Nta kintu na kimwe twabonye. 자살한 한만평 이외에 또 다른 용의자 DNA는 Nta n'izindi DNA twasanze z'uwo ari we wese usibye DNA za Mahoro na Siri, we mugizi wa nabi wenyine. 역시 범인을 추적 중이었습니다. 공조 중이었나요? None se Kabongo ko bivugwa ko nawe yari ahariye, yari ari gushiga umwicanyi ari wewe na Kabongo, ninde wahageze mbere? Rero ni abanyamakuru, icyo si icy'ingenzi. Superintendent, uyu mukobwa mubona imbere kuko niwe wahageze mbere afata umwicanyi, mwibaza byinshi. 지금 상황에 대해서 말씀해 주시겠습니까? None se niyo mpamvu yatumye Kabongo mumufunga? 검찰 쪽의 무죄 Ibyo bitandukanye n'ikirego turiho, tuvuge ku kirego. 역시 교수님. Uyu mukobwa asubiza neza. 팔로를 알려져 계신데요. Wa mukobwa avuga ko ufite impano yo kumenya umugizi wa nabi ahantu ari. 옳지. Ni gute umugizi wa nabi mwahageze mutinze? 그보다 먼저 네 분의 피해자와 유가족들께 Ikirego twayikemuye, ariko icy'ingenzi nagira ngo mumpe condoléances umuryango wabuze umwana wabo n'abandi bose. 장소와 농장이 불과 1km. Kilometero 1 niyo iri ahantu umwicanyi yari ari uturutse ahantu telefone mwayisanze bwa mbere. Mwagiye mujyana SWAT, kubera iki mutahashakiye mukajya gushakira ahandi? 충분히요. Nta hantu tutashakiye, nta hantu mutashakiye. 때만 들수 있. Umwicanyi yari ari imbere yanyu n'umukobwa yari yashimuse, mujya gushakira kure. 범행으로 범인 동선을 유추하기 어려웠던 게 사실입니다. Ntabwo byari byoroshye kumenya ahantu umwicanyi yari yafitse umukobwa. Ibyo ntabwo mwabyitwa se kunanirwa? Si ukunanirwa kuba kwa polisi? 말씀드렸다시피 Nanone 피해자와 유가족들께 진심으로 Ndagira ngo mbe condoléances imiryango yabuze ababo. 저 약골 자식. Mukinga atangiye kudidimanga. 범인을 본 거였고 생존자까지 구조했다는 점. Uyu mukobwa wamenye ko yabasha gufata umugizi wa nabi agatabara ubuzima bw'umukobwa umwe. 공백 경사가 제보까지 한 걸로 알고 있는. Numvishe ngo kapiteni Kabo nako Kabongo niwe waguhaye amakuru y'ahantu umwicanyi ari, nibyo? 당시 직무 정지 Kabongo polisi yari yabaye imuhagaritse. 아니라 감. None ko yamuhagaritse, kuki mwakoranye ahantu umwicanyi yari ari nawe yari ahari? 수사 Umva, subiza ikibazo cyacu utadukwepye. 책임질 겁니까? Mwananiwe gukora iperereza neza. 군요. 경찰청 차원의 Urumva mudakwiye gusaba imbabazi abaturage nk'abapolisi kuba 한 분씩 akazi katangiye kubananira? Ubundi ibi bintu mwishoyemo mubona muzabishobora? Umukobwa asubira inyuma, abanyamakuru batangiye kumubombarira. None se abapolisi mumenya ahantu umwicanyi ari mukarenga kandi ari mu kilometero 1 mukajya guhigira kure, ibi bintu mwishoyemo mubona muzabishobora? Umukobwa bamubombariza ibibazo ni abanyamakuru bahariya badakina. Umuyobozi mukuru ahita akwepa, arakwepa asiga umwana. Abanyamakuru barareba umukobwa abuze icyo asubiza abanyamakuru. Ariyo usubize byinshi winyuramo, kirazira kuvuga amagambo menshi. Ari John arabireba, niko wibuke nicyo cyafataga wa mwana, cyaramuguraga wa mwana w'umukobwa. 들어오라 그래. Tugaruke hano, umukobwa yaje hano ni superintendent koko superintendent koko. 수사본부 해체 명령이 내려왔습니다. Ikipe yacu baravuze ngo bagiye kuba bayihagaritse. 72시간 안으로 Baduhaye amasaha 72. Ikipe yacu yakoraga iperereza kuri uyu mwicanyi kabuhariwe ikaba ihagaze, babahaye iminsi 3. Ubwo superintendent koko batangiye kumuvuga nabi. 예, 총경님. Yego madamu. 생존자 면담을 Wigeze uvugana n'uwarokotse? 계속 제재를. Banze ko ninjira, wa mukobwa warokotse banze ko yinjira kwa muganga. Urumva umuntu urokotse bahita bamujyana kwa muganga akabanza akitabwaho. 이번 Umurwaza we 최대한 빨리 yasaze kubera fagitire y'ibitaro. 해보긴 하겠는데. Ndagerageza. 수사본부 해체 시한 얼마 안 남았어. Ntabwo habura iminsi myinshi ngo ikipe yacu bayihagarike. Mbega ni iminsi 3. Ikipe yabo yo kumenya byinshi ku makuru batangiye gukeka ko uriya mwicanyi yari afite undi muntu bafatanyaga, uriya Mahoro na Siri ko hari undi muntu bafatanyaga. Katorori, dore wa mukobwa ari hano, umwana wanjye w'umukobwa kari akagoryi k'agashinzi, genda ashaka kumenya amakuru yako. Umwana amaze iminsi baramushimuse. Wibuke uyu mwana yajyaga kwigurisha ku bantu we na bagenzi be kugira ngo abo bakire babakuremo amafaranga. None ari kumva mama we hanze, aho kugira ngo amuhumurize amufate mu mugongo ari kumuvuga nabi. Ndabizi mwandakariye. 공치사는커녕 책임만 자인한 꼴이니까요. Ariko amakosa yanjye nimba ari nayabaye ndayemera. Ni superintendent koko. 아니, 어쩌면 Iyo ngera hari ahantu 10분만 빨랐다 해도 byibura iminota 10 kare yaho 겁니다. mba naratabaye bari abakobwa uko ari babiri. Yageze yatinze mu 그래서 gake. 난 책임감을 느낍니다. 윤예림과 다른 억울한 죽음들에 Ndi kumva ari njyewe ufite mu nshingano uriya mukobwa wapfuye n'uriya warokotse. 사죄할 Ntabwo ndi buze kwigora. 아니라 살인마니까 Ukwiye gusaba imbabazi ntabwo ari polisi n'uriya mwicanyi. 눈물이 아니라 수갑찬 살인마의 면상이니까 Ukwiye kwambara amapingu ni umwicanyi. 남은 72시간 동안 Ngiye kumara n'amasaha 72 baduhaye 쏟아부을 겁니다. nshaka umwicanyi wundi wafatanyaga na Mahoro na Siri. 데이터가 한만평 단독범으로 Ariko ibimenyetso byose biragaragaza ko Mahoro na Siri yakoraga wenyine. 한만평은 이런 식으로 Mahoro na Siri ntabwo ari umuntu wakora ubwicanyi nka buriya. Batangiye kubona ko Mahoro na Siri ari aho yasamye atakora ikintu nka kiriya. 카리스마? Batangiye kuvuga ati umwe ubwoko bw'uriya mwicanyi arimo niba abantu bashobora kuba bakuyobora kandi bakagukoresha ikintu 자존감이 부족 batagukozeho cyangwa se batagize izindi mbaraga bakoreshwa kuko umuntu wo kumvisha ibintu ukabikora ku bushake bwawe. Tinasira asa nkaho yakoreshwaga n'undi muntu, ba bantu bafite influence yambaye cyane. Tuvuge urugero 라는 게 wa muntu nyine tuba ubona ati biriya bintu ari kuvuga nibyo ngomba kubigenderaho. 수사 타키스요. 진범이 있을 곳은 Tugiye gushaka ubiri inyuma. 별장단지 Ubiri inyuma ashobora kuba ari umuntu wari utuye muri aya mazu y'abakire ari hafi ya hariya twabonye buriya bwicanyi bwari busanzwe bubera. 이 87 별장 안에 진범이 있을 겁니다. Umwe muri abo bagizi ba nabi bari inyuma y'ubu bwicanyi ari nawe wakoreshaga na Siri ashobora kuba atuye muri imwe muri ariya mazu meza ari hariya. Abapolisi 모르겠는데. 별장 소유자들 중에서 매주 화요일마다 머무른 bidatinze bahita batangira kuzenguruka amazu ari inaha yose 아무리 이목을 피해 hafi ya hariya ubwicanyi bwajyaga bubera. Hari amazu ya vakansi abakire baza kuruhukiramo. Ati ayo mazu tugende tumenye ko atariho umwicanyi ufite inzu ye. Ngende kuvuga abakire mba nibagiwe ko nanjye ndiwe nkase. Yeah. Katururi. Sasa umugore ari hano, hari akazu yabonye ku ruhande, kariya kazu kitaruye. 네. 한만평 죽은 엄마 명의로 된 땅을 찾았는데요. 말씀하신 Umva, mbonye akantu k'akabanza kari aho ngaho kabaruye kuri Nasiri. 보내드릴게요. Reka nkwerereze location yako. Ndakeka nakabonye ako kabanza n'akazu k'amafuti karimo. Bahita baza ku kazu kabaruye kuri Nasiri n'akabanza kari aho, binjiremo barebe. Nasiri ni wa wundi wapfuye mu kanya. Bimeze bite rero? Abapolisi bari mu iperereza batangiye gukeka ko Nasiri ashobora kuba yari afite undi muntu uhambaye cyane uri inyuma y'ubu bwicanyi, wamukoreshaga cyangwa se bakoranaga, ariko noneho we utwika kugira ngo babona amatabi. Abakora iperereza bahita baza bano, baraza bagapima ibikumwe, bagapima DNA. Bano baba bategura icyo tuzi. Nasiri ntabwo yanywaga itabi, kandi kano kazu kamubaruyeho turabonamo amatabi menshi, bivuze ngo uwo bafatanyaga niwe wanyweragamo itabi. Bimeze bite? Polisi iracyari mu kazi kose. 안전 기자님. Abanyamakuru hakurya hano baracyari kwandika inkuru. Uyu munyamakuru ari hano, kajete bamwoherereje iki utuntu tw'udupfunyika. Hari agapfunyika yakiriye, ni kajete, hari agapfunyika yakiriye. Tugaruke ku bashinzwe umutekano, undebere uriya ni wa munyamakuru. 확실해? Bahise batumiza inama y'ikinyamakuru cyabo. Turi gusuzuma nimba aya makuru tubonye ari aya nyayo. Reba, yoherereje kaje. 알아보죠. 함정일 가능성은 Uwo ari wese ashobora kuba ari Kabongo wayohereje. 이거 만약 오분하면 Nituba twibeshye, 사장님까지 싹 다. abayobozi bacu turaza kubashyira mu cyondo. Mbega ni amakuru boherereje kino gitangazamakuru, niko inama ibanje guterana mbere yuko bayasohora. 군대도 같은 제보로 다. Mwumva, n'ibindi binyamakuru duhanganiye ku isoko nabyo byamaze kwakira aya makuru namwe babahaye. Dore ari Juni, ari hano mu nzira agenda yewana. 검사장님. Ari Juni. 폰 한번. Reba muri telefone yawe, boss. Telefone yanjye se afite ikihe kibazo? Aba yambaye agakandara, yiyicariye inyuma atuje. Ari Juni, niwe wajya kugura bwa bwana, umwe muri ba bana bafashe. Kura muri telefone ye, dore ngo yaraje we. Ari Juni, wibukane umushinjacyaha mukuru w'ibiro by'amajyaruguru. Akihagera: ese ibyo bagushinja urabyemera? Imbaraga zawe zikoreshaga nabi. Kabongo menye yamutanze. Ibyaha bagushinja urabyemera? Wajya gufata utwana tw'udukobwa utuguze utuguze make. Umushinjacyaha: sekereteri wawe wamuhohoteraga. 받아왔다는 거지요? Uriya mugabo biravugwa ko rwose ari Juni yajyaga yishyura abana b'abakobwa amafaranga akaryamana nabo yitwaje icyo ari cyo. Ari Juni 받아왔는데 yajyaga ashukisha abana amafaranga akaryamana nabo. 사건의 희생자 중 하나는 Baramusebeje kuri televiziyo. Uzi kuba uri umugabo wiyubashye, leta yarakwizeye ikagushyira hariya ku itangazamakuru, bari kukuvugaho ibirego nk'ibyo? Uriya mugabo akunda kurusha igihugu. Abanyamakuru baratwika. 목적이 Umugabo baramusebeje yewe. Jya, uwo mugabo nanone ashobora kuba yari yarahishe amakuru y'umwicanyi Nasiri kugira ngo batamenya ko nawe yajyaga agura uwo mwana Nasiri yari yashimuse. We yajyaga agura uwo mukobwa, 많이 wa mukobwa Nasiri yishe. 임지검장에겐 직 Umugabo ibye byose babishyize hanze. Ya mitwe y'inkuru njya mbona ngo noneho ngo byose arabivuze, ngo runaka byose babishyize hanze, ngo byose babishyize hanze. Mperutse gufungura kuri YouTube, mbona cya kinyamakuru ngifashe 상황을 매우 ngo roki kirabiranya, noneho byose abishyize hanze, byose abanyamakuru babishyize hanze, barimanukira. 동대표 사건은 Torori. 오늘 영장 실질 심사가 있었지요. 네, Ari Juni akwiye gufungwa nawe rwose. 심사가 현재 Torori. 인데요. Ari Juni baragiye baramumanuka ku itangazamakuru, ndetse abantu banavuga ati umusore wacu Kabonga akwiye gufungurwa kuko turabizi, twamaze kumenya uruhare yakoze mu kuba yafasha abaturage. Kabongo baramufunguye, ntabwo ajya atinda gereza. Umunyemana afite imana idasanzwe yo gufasha igihugu. Umuntu akoze yamusoma umutwe, kandi ayikoresha arwanya ibyaha mu gihugu, ntabwo ayikoresha mu nyungu ze. Umusore, abanyamakuru: none se byose wabishyize hanze? Katurore ya barahanica kujya katurore. 주변 수정 마쳤는데 별 특이사항이 없습니다. Umva, hano hantu twashatse nta kintu kidasanzwe turi kuhabona. Bimeze biti? Uyere hano babimupigiye simu. 담배꽁초에 Mfite raporo, hari izindi. DNA z'undi muntu basanze ku itabi, DNA ze kandi tuzisanze muri database zacu. 거주지가 Nyagasani, ati ni umuntu waza ari umutubuzi, atuye muri ako gace. Rya tabi babonyemo hariya bararipimye, ibikumwe byarifashaho, wari umuntu bahabonye. Uwo muntu yahoze ari n'umutubuzi atubura. DNA ze basanze muri database. Inzu y'uwo mutubuzi bahise bayizenguruka. Ubundi umutubuzi ni umuntu uba ugomba kuba afite amafaranga, nta mukene w'umutubuzi uba ukwiye kubaho. Hey! Dore inzu umutubuzi aba afite yo kuza kuruhukira hari iri ahantu mu misozi. Hey! Umutubuzi aba agomba kuba atwika. Hey! Yeah! Polisi yamuzengurutse. Hano harimo umutubuzi uhaba, uwo ni nani? Mujye muri pozisiyo zanyu. Umutubuzi baramuzenguruka, ni inyubako abamo. Bamaze kumenya ko biriya bikumwe basanze kuri ariya matabi yanywewe, bamenye ko Nasiri ari umuntu bafatanyaga, kandi umuntu bafatanyaga ntabwo baramenya ni nani. Uwo ni nani? Banamutafuta tano kwa tano. Swahili yangu naizungumuza kabisa. Hey! Uyoboye operasiyo bamwita superintendent koko. Baramufata umutubuzi Bawani. Bawani baramufashe. Ikikwereka umutubuzi nta gasara, nta gahubuka utayigira n'isi. Ni ibiki mwabana mwe mwayobye? Tubayobora. Umutubuzi ntago ajya asara, ntago apanika. Ari nkayo wahita wiruka ukaryama hasi. Kwereka wa mwana. 의원들이랑 얘기 좀 할 수 있을까요? Wa mwana batabaye, wa mwicanyi Nasiri yari agiye kurangiza. Dore wa mwana ahari n'akana k'agakobwa kavayo ni ka kiki kavayo. 어디 가니? Ugiye hehe? Unaenda wapi? Umbe ni wa musore wacu Kabongo, urahunze? Wa mwana batabaye niwe Kabongo. 뭔 상관인데? 부탁하려고. Hari faveur ninjiye gusaba. 근데 Ibikuri mu mutwe nabibwiye abapolisi. 본 적 없다고. Nta wundi muntu wa kabiri nigeze mpabona, nahabonye Nasiri wenyine. Polisi iri gushidikanya ko haba hari undi. Ndakwizeye. 알았으면 꺼져. Ngaho genda. 성형이고 뭐고 다 재수 없으니까. Izo mbaraga zawe zo gukora ku bantu ukamenya ibyo batekereza ndazitinya. Umusore ati si amakosa yawe. 네. Nagira ngo mbikumenyeshe ko atari amakosa yawe. 거. Ibyabaye byose umenye ko atari amakosa yawe. Uyu mwana w'umukobwa, kubera yuko disi yari yagiye kwigurisha, icyo yagiye kwigurisha nyine bahoraga bashaka gutubura amafaranga, yigurishije ku mugezi wa baramushimuta. Sasa uyu mwana hari ukuntu aba yishinja icyaha, avuga ati ah, buriya amakosa n'ayanjye, nari nagiye kwigurisha gusa. Umusore ati si amakosa yawe. 제대로 된 선택을 하지 못했더라도 Nubwo utari wahisemo neza, 가 ariko amakosa ntabwo ari ayawe. 하지 마. Rero ntuze kwirenganya ngo wumve wiciriye urubanza ati ubundi najyaga kwigurisha nshaka iki? 누구 잘못인데? None se amakosa ni ayande nimba atari ayanjye, kandi njyewe wari wagiye kwigurisha? 그래서 그보다 더한 쓰레기로 자란 게. Nabayeho ubuzima bwanjye nifata nk'umwanda kubera narezwe nk'umwanda. None amakosa ni ayandi? Umwana yumva ko yarezwe nabi, nawe bigatuma ashaka kwifata nk'umwanda, ukiyigira ukabaho neza. 불행한지 죄 없는 사람들이 왜 비참하게 죽어야 하는지 Ese kuki ugomba kwibabaza? Kuki abantu b'inzirakarengane bari kubabara, ababi bari aho? 아니야. Wa mwana, uracyari muto ku buryo aya makosa utakagombye kuyigerekaho. 어른이 된 다음에 해도 충분해. Aya makosa yabikira abakuze, aba aribo babazwa bino byaha, we ntabwo bikureba. Ni akana gato kiga segonderi, bwa bwana bafite 19, bwa bwana bafite 20. Njyewe bose mba numva ari abana, n'aba 25 mba mbona ari abana kubera nshaje. 50 na bari imyaka. Gatungurwa no kubona umukobwa nyandikira Roki: none se twahura gute? Wa mwana we, ndakubyaye, ndi muri 50 na wamutubuzi. Sasa Bawani kuri polisi. 자주 만나는 거지. Bawani bamuzanye kuri polisi mwibazwa. 가끔. 꽤 됐죠. Hari hashize agahe. 안 쓰길래 빌렸거든. 뭐 했는데? Iriya nzu nayo nayitiye, nyitira uriya musore bita Nasiri kuko atayikoreshaga. Twe nawe twigeze gusangira, turaganira. 신앙 토론도 하고. Tuganira ku by'imyizerere y'amadini. 담배도 피냐 임마 신앙인이? Umuntu wizera Imana asanywa itabi? Ii, uyu araseka. 같은 소리 하네. Ibyo nibyo n'uriya musore yambwiraga. 걔 성격처럼 종교도 Nasiri. 응. 별 Nasiri yari yarigaruwe n'amadini cyane. 그쪽이야말로 Ndetse nabonaga asengera no mu bintu ntazi n'imyizerere ntazi. 괴상한 썰을 풀어가지고 야 사. Kenshi bagiye bakwirukana mu nsengero ngo wavuze amagambo batazi ayo ariyo nyine adasobanutse, bita umutubuzi. 기름기 Ibyo se ninde ubyemeza? Ni amadini? Numve. 깨달음은요, 내밀한 거예요. 나와 온 우주와의 내밀한 합일. Imyizerere buri biri hagati yanjye n'iyi si n'Imana yanjye, nta bandi bantu mba ngomba kuba nabimenyesha iby'imyizerere yanjye. 이야, 아주 내밀하게 성추행했네. N'abakobwa bagiye ihohotera bahohoteye mu ibanga. 성범죄만 Bamaze amezi 6 ufunzwe bakuziza guhohotera umukobwa, baraseka. 이거 다 뭐하면 Barambeshyeraga. 공갈이라고? Byose byari ibinyoma. 확신이 강하냐? Ariko uwagushinjaga yari afite ibimenyetso bigaragara. 니는? 참 궁금하네. 세상은 둘째치고 Isi yibagirwe. 구할 수 있을지 말이야. Ese tuzi ko nawe ubwawe uri bubashe kwitabara hano? Umugabo araseka. Tugaruke hano, ati uyu mugabo icyo muri mutubuzi ntago ari we tu, ntago ari umuntu wakontorora umuntu ngo amukoreshe kuriya. Tuvuga ati turi guhiga umugizi wa nabi, ba bantu bafite ubushobozi bwo kukubwira ikintu wowe ukagikora wumva uri mukuri ukizeye, ba bantu nyine bakontorora abandi, wa muntu nyine tu ibyo yakubwira wagenda ukabikora uvuga ati koko buriya nibyo, ubwo ari we ubivuze. 왜? Ba bantu bahumeka uwo dusigaje. 할 말 있어서 온 거 아니야? Nako duhumeka uwo basigaje. Ka kana ka kiki kamwe barokoye umwicanyi kaje kureba akabonga iryo joro. 틀렸어. 그쪽. Wibeshye. 내 책임이니까. Amakosa yari ayanjye. Umwana w'umukobwa bita Kiki. 그니까. Byose byari amakosa yanjye. 무슨 Urashaka kuvuga iki? 그 언니 그렇게 죽은 거 Yari amakosa yanjye. 다 내 탓이라고. Yagize gutya akora kuri uyu musore amwereke mu mutwe we, ngaho nkoraho ubanza urebe ibyabaye byose. Yamukoze amwereka ibyabaye byose. Umusore dore ngo arabona andi makuru atariho ivumbi, byose arabibona, arabibona byose. Aribona wa mwana ubwo yacaga muri parafo, kano niko gasa nkaho kamuraburije byose, yarabimweretse ko kamuraburije. Umwicanyi aramukurikira uyu nguyu, birangira batamwishe kandi niwe bari bagiye kwica. 모르셨는데 Hakuno hari uwo bari gusuzuma barebe amashusho yagiye yifata n'igihe yafatiwe. 사실이에요. 40일 동안 논스톱으로 방송. Uyu mugabo koko amaze iminsi 40 ari online atava online, abwira abayoboke be. Ibaza ariko. 그래서 가장 길게 사라진 시간. 화요일부터 체크해봐. Reba kuwa kabiri uyu mugabo ubwo bicaga umuntu yari ari hehe? Uyu mugabo ubwo bicaga umuntu baje kureba basanga umugabo, batangira gusubiza inyuma barebe nimba uyu mugabo ukekwa ari hehe. Bari gusuzuma ibyo uko byifashe, umusore avayo. 여기 왜 왔냐? Ukekwa bawani. Umusore amaze kureba umukobwa mu mutwe, hari ibyo abonye, yinjira hano. 이거 허락도 없이 말입니다. Yinjiye nta ruhushya, mumureke, mureke, turamuzi, uwo ni uwacu. 정보 15분. Uyu mugabo yamaze kurya amara iminota 15 ahita agaruka. 그동안 농장까지 Agaruka kuri kamera. 충분히 살인도 가능하지 않을까? None se iminota 15 yaba yaravuye hariya akajya kwica wa mukobwa akagaruka? 그게 아주 Wapi. 중요해요. 1, 2분 안에 끝낼 Ati bariya bicanyi bagiye kwica umuntu babifata nk'aho ari ibirori byabo bakunda bizihiza, bamwica babyenjoyinga. 한테는 Uyu mugabo Bawani rero ntabwo ari we wishe uriya mukobwa, nta nubwo afitemo ubushobozi muri we bwo kuba yashyiramo abantu imyumvire ngo bayikurikize. Mbega uyu mugabo ntabwo ameze nk'umuntu waba warakontorораga na sira amukoresha ibyo ashaka, wa muntu ugushyiramo imyumvire ku buryo anakubwira ati uniyahuye nta kibazo waba ugiye mu ijuru, bya bindi ubona umuntu aje akiyahura mu bana agapfana nabo. Hari abantu baba bafite amagambo mu nsheri bakumvisha ibintu ukumva nibyo, ukumva wanabikora. Ariko iyo ubona umuntu yicara bakamubwira ati genda uzane imodoka yawe uyishyire hano, Imana iraza kugukorera ibi, abantu nk'abo ngabo, ba bantu nyine bakumvisha ibintu iyo bari kuvuga ati uyu musore bawa ni imyumvire turabona asa nkaho ntayo baje hano. 돼요. Ngaho igendere, bahise bamurekura. 다 진리니까. Nta mpamvu yo kunsaba imbabazi kuko ni ukuri, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi uri mu kuri. 엄한 사람 잡은 거. Nubwo mwaje guhata ibibazo umuntu mwamwibeshye yari he ari we njye uvuze ngo iki? Nyuma y'ibyo avuze iki? 뭐 진리? Kubera mvuze ngo ukuri. 만물을 움직이는 오묘한 우주의 뜻. Ukuri ni ubushake bw'iyi si turimo n'isanzure. 죽은 여자애들도 다 진리를 따른 거니까. N'abari abakobwa bapfuye nabwo ni igice cy'ukuri kiri muri iyi si, tugomba gupfa. 뜻이. Uyahita acaho, umukobwa bavuze ijambo kuri ahita yinjira katorori iki kiri aha. 추노계 경사라. Niwe detective wandi ufite ibibaraga bidasanzwe se? 그런 축복은 Nari mbizi ko umunsi umwe tuzahura. Ahita acaho, umusore wacu ahita acaho. Gusa umukobwa abonye ikintu cyitwa ukuri arikanga. 아까 Ya jana ba bana bari baparitse mu tubari bagiye hehe? Ntabwo nigeze mbabona. 뭐예요? Urakora ibiki? 뭔가 이상해. Hari ikintu kidasanzwe ndi kwiyumvamo. 저 자식 방송이랑 실제 Uyu musore uriya n'ijwi rye ritandukanye n'ijwi numvishe muri bya byegeranyo bumvishaga abana bafunze. 목소리가 Biratandukanye. 무슨 소리예요 그게? Uravuga ibiki rero? Umusore yatangiye kwibuka cya gihe ubwo yinjiragamo hariya, yagiye nako yakoze kuri wa mukobwa, areba ibintu babumvishaga, ibyegeranyo babumvishaga, ijwi ririmo numvishe ritandukanye n'iry'uyu mutubuzi Bawani. Ijwi ry'umuntu ubundi wavugaga biriya byegeranyo ni munana ni nane uwo? Iryo jwi ni iryandi? 진철이가 방에 와 있었던 거야. Ndetse uwo muntu wavugaga iryo jwi ry'ibyegeranyo, umunsi wa mukobwa apfa, uwo muntu yari ari muri icyo cyumba, yari ahibereye yishe uriya mukobwa. Ntabwo ari Nasiri wishe uwo mukobwa, hari undi muntu wari uhari wishe umukobwa. Ijwi ry'uwo muntu rimeze nk'ijwi riri mu byegeranyo twagiye tubona. Hey! Bumvishaga abakobwa. Uyu nawe yaje atekereza ijambo ukuri, aza atekereza ijambo ukuri, ijambo ukuri, ijambo ukuri, ijambo ukuri. Kuki yakomeje kuryibazaho ukuri? Tangira gusacinga muri data zabo za polisi katururi. Ijambo ukuri katururi. Bano bari gupakira, niwo munsi wa nyuma buke bari babahaye iminsi 3 kuba ikipe yabo ihagaritswe, bagasubira mu mirimo yindi isanzwe ya polisi. Mwimuretse. 진리라는 단어 본 사람. Hari umuntu wigeze ubonesha ahantu handitse ijambo ukuri? Hari ahantu naribonye muri iyi minsi ntibuka. 수사 데이터가 없는 건데요. Ntabwo riri muri database. 보신 게 Ahari hari ahandi hantu waribonye. Katururi. Umukobwa akomeza gushaka, ni superintendent koko, areba ahantu yabonye ijambo ukuri ni hehe. 수사본부 해체돼서 30분 전에 Ikipe yacu bayihagaritse iminota 30 ishize, tugiye gucaho. 이거야. Dore ngiri ijambo ukuri, ararikurura. Ndagira ukurikire neza witonze. Yakurikiye wa mwana w'umukobwa bishe akiri umwana muto, hari ahantu bigeze kumuhera igikombe, inyuma handitse ijambo ukuri. Uyu nawe ahita avayo yihuse cyane. Nataka uangalie iyi filamu tano kwa tano. Ntabwo ari iyi foto. 이라는 글자를 봤어. Irindi jambo ukuri hari ahandi naribonye hatari na hano. 만일 이게 피해자들 공통점 Ndetse bari abantu bagiye bicwa bose hari ikintu kimwe bahuriyeho namaze kubona. Yarebye uriya mwana baherutse kwica, inyuma ye 10살 때 bahise binjira muri konti za bariya bana za banki, bari abana babiri bose nako bari abana bose bagiye bashimutwa. Ngwino ureba ano mafoto katorori. Injira muri konti zabo, ijambo kuri ryanditse inyuma. Ndagira ngo ukurikire filime. Hey! Umukobwa yaje hakurino yitonze, umukobwa avuyeyo. 있어요. 첫 번째 피해자도 두 번. Umuntu wa mbere bashimuse hari buruse bigeze kumuha, yabaye uwa mbere. N'uwa kabiri bashimuse hari buruse yigeze guhabwa akiri umwana n'abantu bitwa ngo ni Ukuri n'Ikirere Foundation. 재단 이사장 Ndetse hari inzu tubonye iri hariya hafi y'umugabo uzwi cyane w'icyamamare, niwe ufite iyo fondasiyo yo gufasha abo bana. Hey! Ubaha amaburuse ba bana bose bagiye bashimutwa. Ngo bakiri abana bose bigeze kwakira buruse, bahabwa amafaranga kuri konte yabo na foundation cyangwa se fondasiyo yitwa Ukuri n'Ikirere. Ngo ndetse iyo fondasiyo nyirayo ni umugabo w'icyamamare, ngo mu mujyi hose baramuzi. Uwo mugabo yitwa nde? 그 유명한 Uwo mugabo yitwa nde? Ati ni umuyobozi w'idini witwa Kibonke. Ibaza ariko, uwo mugabo ngo ni umuhitinzi yitwa Kibonke. Mama we, bimeze bite rero? Umukobwa yahise aza kuri iryo dini ry'uwo mugabo witwa Kibonke. Ba bana bose bagiye bafatwa, abashimuse, abishwe, bari bahuriye ku kintu kimwe, bari bahuriye ko bose bagiye bafashwa n'umushinga witwa ngo Ukuri n'Ikirere. Hey! Hari n'urusengero noneho rwitwa Ukuri n'Ikirere, shapeli yaho ni urusengero rw'umugabo bita Kibonke, ngo ni umuhitinzi n'abaramuzi. Bimeze bite rero? Aca twangariye, barakwereka uwo mugabo ni na pasiteri Kibonke. Dore nguyu mugabo aba ari kuzenguruka abaha umugisha abayoboke, barazenguruka akabaha ku kantu k'umugisha. Bimeze bite? Dore umugabo nguyu mu rusengero, afite urusengero. Iri jwi rye neza neza ni rya jwi twumvaga mu cyegeranyo. Ese umwicanyi kabuhariwe wakoranaga na Nasiri yaba ari Kibonke, ari we wuyu? Aca twangariye. 지금 이 Umugabo ari mu rusengero rwe. 후원자로 받아들인 공도에게 Umugabo ari kubwiriza, ijwi muri kuryumva ariko. 영생 Ubuzima bw'iteka neza neza. neza. Ese uyu mugabo niwe cyangwa bibeshye? Akora no kuri uyu muyoboke we. 현신 Jiwe Kibonke 위치를 위해 nabateranirije hano, baha kumugisha n'ibiganza byanjye, ndetse mbibwira ko nimwizera muzahabwa ubugingo buhoraho, 노라. ndetse nanjye mukanyizera, mukanyakira nk'umuntu wa danger utwika. Nyagasani, kureba imbere, Kibonke kureba imbere abona umukobwa ari kumureba. Yaje mu kazi n'ushinzwe umutekano, ntabwo wamuzana ngo ngende pasiteri, ngo iyo mvuze barahaguruka, abandi bakicara, bamwe bakanatitira. Ushinzwe umutekano yaraje yitegereza uyu, ataragenda, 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 mama we, pasiteri wacu Kibonke ataragenda, hari uwamufashe ikiganza, umwe mu bo yari ari guha umugisha. Amaze kumufata ikiganza, ni nani uwo amufashe ikiganza? Bimeze bite rero? Hey, katorori, ninde? Kabonga aba yageze kare, yamufashe. Kabonga aba yabatanze, kandi yagufashe amenya ibikurimo byose. Nimba uyu musaza ari we mwicanyi, Kabonga ubwo yamaze kumusikana, yamaze kumusoma mu mutwe. Kabonga aba yarageze kare, agahita yimanukira. Yafashe pasiteri wacu ikiganza. Kibonke, Kibonke isi mwikaragiraho, imufungiraho amaferi. Umwana musomye mu mutwe. Ese uyu mugabo niwe mwicanyi cyangwa si we mwicanyi? Abanzi ntabwo bangereranya, abamenye ntibanshidikanyaho, banyita Rocky Kimomo. Ndacyari number uno hirya iyo nino, ndetse ndacyasobanura tu.